Aha. Yampaye inka. Ese ikintu kiri mbere ni iki? Yampaye inka. Aha, ongera uzamure. Reka dukore televiziyo. Ibitego 2 mu minota 2 umaze gutsindwa, wavuga ko match yagenze gute? Ambo twebwe turaba dufite icyumba cya rap tariki 26. Hano bantu batsinze ntabwo bagupromotingira ibintu. Bagutsinze, nta muntu wagupromotingira ibintu. Watsinda Bayingana akakuvuga, Kasitari bamutsinda muri plateau yakuganira, ntibishoboka. Twitsinishijwe ku mpamvu yo kujya twibonera abantu. Mwitsinije ku mpamvu? Kugira tuzabona ahantu haza mu gitaramo cyacu. None se ufite abakinnyi bakompeta kubera uburyo bari gutsinda? Ariko Rey ifite umuzungu, bro. Oya, kora imyitozo nk'iy'umuzungu turebe, kora imyitozo nk'iy'umuzungu, twagiye, ehe. Uriya mudawidi wanyu sha. Uwo ni umuzungu wa Murera. Agenda. Ariko ndi kubona mufite impande uza. Ariko Tayiku, vugisha ukuri, uriya mukinnyi wa Rayon Sport baguhaye amahirwe nk'ayo yahawe, watsindwa test? Ku izina ry'Imana, bitewe n'umupira nakinaga, uzabaze Ruboneka twarakinaga. Uriya muzungu, okay, reka tumuhigishe. Bamwirukanira muri igihe kandi bamwiruka. Yagiye. Yahise agenda. Bamuhambirije. Cyokoza agiye akiri muto. Agiye. Ejo bundi. Agiye akiri muto. Nta match n'imwe akina. None se dusoza, urajyamo ryari? Njyewe muri sérieux umuntu Byageze ute kugira ngo Young Grace abanzemo? Ndajyamo nigenda Ariko ngo ku rwego rwo hasi. Inde? Ku buryo abanzamo. Njye kintu afite ni umwuka wenda. Oya. Ariko Young Grace kurusha umwuka? Ntabwo ariko. Yumvikane ko ahantu hose akurusha. Ndayivuna ibigisha abantu hano.